Iki kigutwarira umunezero? Ni iki kigukomeza iyo wacitse imbaraga? Njye mu bihe bingoye, aho umutima utera cyane unyishyize umunezero, aho amaraso asiganirwa gukwira mu mubiri nk'aho ari make, aho amarira mbunga mu maso nk'akagezi gato gashaka inzira, aho ikiniga kigarurira ijwi ryanjye nkabura ubutobora ngo mbwire abanyumva, aho niho menya neza imbaraga nkwiye nkomeza iteka ko ari ukwiha urukundo. Kuko ntihari n'umwe hanze aha umfiteho nk'inshingano ihoraho. N'uwo twita uw'umutima mwiza aba ari buze ari busohoze icyo yangeneye akigendera. Kandi disi nibyo sinabimurenganyiriza, kuko nta muntu n'umwe ndimo ideni ryo kumfasha uretse urukundo abigirira. Ibi binyereka ko icyiza cyose nkeneye ngomba kugishakira imbere muri njyewe. Binyereka kandi ko ari njye muntu wenyine witeguye kuhaguma, kuhaba iteka ku bwanjye mu buryo bwose bushoboka. Erega urukundo ni ubuzima, bikaba akarusho iyo nibutse urwo nikunda, uhereye kuri njye w'imbere ukageza kuri uyu nguyu ndebesha amaso. Rwa rundi rutuma mpora nishakira umunezero, rwa rundi rutuma nigirira impuhwe nshonje, rwa rundi rutuma mbabara ngize igikomere. Urwo rwiza disi nikunda rumara umubabaro iteka, nkumva runyerekeza heza, bikandinda agahinda gasaze. Inshuti unyumva cyangwa undeba, iyo wikunze n'abandi baragukunda, kandi ibi bikakorohereza mu gukunda abandi. Ujye wibutsa ateka ko uri mwiza, ko uri uw'ingenzi kandi ko ushoboye. Ujye wigirira icyizere, uzirikana ko hari impamvu yo kubaho kwawe. Urukundo ntibajya kurufata, urukundo bararutanga, kandi ntiwatanga icyo udafite. Banza wikunde.